uzi iyo wihatira gukora ikintu niyo udafite intege uragikora wari amasaha ya kujya ku kazi uhemberwa yari yagera ukumva ugifite ibitotsi ntubyuka urabyuka umwana yari yarira ufite ibitotsi umva utakabaye ujya kumwitaho ariko kuko biri ngombwa ukabikora ni ibintu byo kwihatira kubana n'abantu amahoro umuntu rero ukeneye bwa mbere gukorwa mu murimo mwiza w'igitangaza ni njye ubwanjye ni wowe ubwawe hanyuma urugo rugakunda rukaryoha rukabamo amahoro n'ubumwe budashira haleluya kuko rwose ntiwazashobora kubanira uwo mwashakanye amahoro mu buryo burambye bw'iteka kandi nawe utayafite nubwo yakuzanira Kigali yose akakuzanira indabo zose n'amakado yose n'ibintu byose ukunda wowe utayafite urwo rugo ntiruzaryoha ibi bintu nimba mbifite cyangwa umugabo abifite bitanze bikunze bizaba birimo bikurura uwo bashakanye bizazana uburyohe birakurura ntibihanda ntabwo urukundo ruhanda ntabwo ibyishimo bihanda ntabwo amahoro ahanda ntabwo kwihangana bihanda ntabwo kugira neza bibishye kubana n'umuntu ufite ibi bintu biraryoha wibona ko nta kibazo gihari kandi umuntu arimo gucika mu buryo bwo mu mwuka iyo mu busabane bwacu n'Imana bugabanutse nibyo twatinyaga nibyo twirindaga turabitinyoka umuntu ni mubi ku rugero rutangaje igihe cyose atomatanye na Kristo nta kintu atakora haleluya mu bintu bikiza mu marangamutima hababaye hanzwe nta kintu cyaruta kumva ukunzwe kumva ufite gishyigikira kumva hari umuntu ukeneye kumenya amakuru yawe n'uko uri amahoro kumva hari umuntu ariko mama reka nkubwire ngo uruha ube mama w'umugore wabone n'uko bagukundwa akaza uruha umwambaro w'ubugwaneza ukubereye cyane kuruta umwambaro wo kuba ingari uzi ko hari umuntu nubwo wamuha iki kwishima no kuryoherwa Yesu Kristo uzi kubana n'uwo muntu uburyo bivunanye kandi uwo muntu najya nkubwira uwo ari we muraho neza Mana ishimwe cyane Mana itugiriye neza iduhaye ikigoroba cyiza mu bintu by'agaciro biruta ibindi ku isi haleluya umuryango njya mvuga ngo nyuma y'icyemezo cyo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tugahabwa umugisha wo kuzabana n'Imana mu ijuru ikindi cyemezo gikomeye ni ikigendanye n'urushako umuntu akiri mutoya uburyo ahitamo uwo bazabana ahantu uzaba ukamara y'imyaka iruta iyo wamaze iwanyu murumva atari aho ingenzi yemwe ni aho ingenzi uyu munsi imyaka amaze mu rugo mbamo iraruta iyo namaze iwacu kandi sinenda no gusubira iwacu murumva ko igikomeje kuba myinshi imana niyo kwizerwa kandi imana yahaye agaciro umuryango mu buryo butangaje mu buryo buruta uko tubifata ariko ndashimiye Imana ko muri hano muri aya masaha asa nk'ahagoye y'izuba mwari kuba muruhutse natwe turuhutse nuko njyewe nawe tubihaye agaciro duhaye agaciro umuryango rero Imana nibishimirwe ibintu byinshi byo ku isi tubijyamo tubishaka tunabigambiriye iyo umuntu agiye kwiga mu ishuri ababigambiriye kandi yumva ashaka no gutsinda ukavuga uti nzaba mu ba mbere nzagira amanota ibintu ukabikora neza ubigambiriye rero abantu twahuriye hano ni abantu tugambiriye kubaka urugo rumeze neza tubifite mu ngamba siko bimeze abatafite mu ngamba baravuga ngo ubwo se ngo barajya kutubwira iki ngo kuba umugabo ngo ndabizi ngo kuba umugore ubwo se barabyiga yego barabyiga kubera ko tubikoramo amakosa menshi kandi mu biganiro nk'ibi ngibi twagiye dukosorekeramo rero Imana ibahe umugisha Imana ihe umugisha itorero Pastor Kanziga Imana iguhe umugisha mwagize neza kutwizera no kudutumira twanezerewe uru rugo ni rwiza Imana ibahe umugisha ku mirimo myiza yose muhakorera nabo mufatanyije nishimiye kandi gukorana na Pastor Desire Imana imuhe umugisha afite uruhare rukomeye runini mu muryango Imana imuhe umugisha ndibaza ko numva bwa mbere ibiterane by'abagabo ariwe nabyumvanye hari amatorero make yabikora ariko Imana imuhe umugisha amakuple menshi n'imibare hano murabitwereka irabitwereka bavuga inyigisho z'abashakanye ariko ugasanga abadamu twabaye benshi rero Imana imuhe umugisha kubona akora ibiterane by'abagabo abagabo haleluya Imana nishimwe umugabo ni umutwe w'umuryango Imana yabikoze nkana kandi ntekereza ko ni nako kuri
gukubita umutwe biroroshye ko ibyo hasi nabyo bya tatana iyo umutwe wakubiswe. Satani rero abikora nkana kugira ngo abagabo bamwe batamenya uwo murimo ukomeye bahawe n'Imana wo guhagarara ku ngo zabo. Rero Imana imuha umugisha ku nyigisho, ku bikorwa ibyo ari byo byose. Reka rero tuganire ku ijambo ry'Imana ku mwuka wera ari budushoboze. Haleluya. Turimo turavuga ku ndangagaciro zagufasha kubaka urugo rurangwamo ubumwe n'amahoro. Pastor Kanziga yansabye kwibanda cyane ku kintu cyose cyatuma tugira ubwo bumwe. Ubumwe. Haleluya. Imana yahaye agaciro umuryango, iki cyanditswe turimo dushingiraho cyangwa umukozi w'Imana yasomye mu itangiriro ibice bibiri 18 ndetse na 24, ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza. Mu bintu bike Imana yagiye ivuga ngo si byiza, harimo iki ngiki: si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Hanyuma 24 akavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Akaramata ngira ngo n'umwihariko mu rushako, iri jambo sinzi ko arahandi hantu riba. Ngira ngo ibindi bintu byose twemerewe gutandukana nabyo, nako turanatandukana, abana barakura bakajya mu mago yabo cyangwa bakajya kwiga, tubana n'abavandimwe bwacu, umwe akajya gutura muri iki gihugu undi agatura ahangaha, bigatandukana. Ariko aba bashakanye akakaramata n'umwihariko wabo. Haleluya. Ikintu rero gikwiye gutekanisha imitima yacu, kubera murabizi inkuru mbi nizo zamamara cyane. Wumva ngo umugore wibonaka yisha umugabo, cyangwa umugabo wibonaka yisha umugore, izo nkuru zikamamara. Ariko reka tunibwire ko harimo amamiliyoni y'abantu, abagore n'abagabo babanye neza, baticanye, batarwanye. Ibyo televiziyo ntizikeneye kubivuga, ariko turahari, siko bimeze. Imana rero yahaye agaciro umuryango kuba ari proje y'Imana. Reka bijye bitekanisha umutima wawe. Uyu munsi mu batoya harimo ihamuka rivuga ariko se turashaka gute ko nta rugo rwiza turabona, ariko ni umugambi w'Imana, kandi nasanze Imana iherekeza ibintu byayo kugeza ku iherezo. Nawe niba uri hagati aho ngo ukajya uvuga utaharaho, hari n'igihe abantu bagutega iminsi, umuntu yakwitangira ubuhamya bw'uko urugo rwe rumeze neza, aho mwati tondesha tutegereza gato. Oya, ntategereza gatoya. Imana niyo nyiri iki umushinga. Icyo rero kitubera igitsika mutima tumenye ngo izawuherekeza kugeza ku iherezo. Icyakora yifuza kubikorana natwe. Abagore bagiye kubaka babishaka, abagabo bagiye kubaka babishaka, bakabikorana n'Imana babigambiriye. Ihamuka rero nirigire gute? Nirishire. Abasore bari budukurikire, nirishire. Inkumi ihamuka nirishire. Natwe abarurimo nidutekane, tumenye ngo gira umushinga arahari, kandi azabana natwe, kandi afite mu biganza bye ubuzima bw'abantu. Umugabo washobora kuba atarakizwa, umugore washobora kuba atarakizwa, cyangwa asakijijwe ariko atarabasha kwera imbuto. Haleluya. Ari umuririmbyi cyangwa ari umuvugabutumwa nkatwe, ariko byagera mu rugo bikanga. Ariko hari Imana ifite mu biganza byayo ubuzima bw'abantu. Mu myaka ya kera hari ibintu najyaga nsakuzamo cyane, mbitsindagira abagore. Haleluya. Ushaka kubimutsindagiramo umugabo ngo bimwinjiremo, ukeneye umva gatekerezo, nibaza ko ryari ijwi ry'Imana rimbwira ngo ntago twavugira rimwe, ntiwavuga ngo nanjye mvuge, iceceka hanyuma mvuge. Imana ifite imitima y'abantu mu kiganza cyayo. Haleluya. Ntiwabasha guhindura umuntu, ariko Imana yabishobora. Niba rero nawe urimo uvuga cyane nkuko navugaga cyane, itoze kugira gute. Imana ishimwe ko ndi butinde ku bagore kubera ko Desire arahari. Haleluya. Araza kubwira abagabo. Itoze guceceka kugira ngo Imana ibone aho ivugira n'aho ikorera. Imana itugirire neza. Imana rero niyo yatangije muri umushinga, iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Nta kintu kiryo nko kumenya ko uri mu kintu Imana ishaka. Nta kintu kineje nko guhagarara ahantu Imana yavuze ngo ukwiye kuhagarara. Rero mu mago turimo n'ahantu Imana yavuze ngo birakwiriye ko umugabo ataba wenyine. Si ibintu by'umuryango nyarwanda wicaye urapanga ngo abakurambere bacu babe barapanze ko abagore bagomba gusanga abagabo, abagabo bagashaka abagore. N'umushinga w'Imana. Haleluya. Kuko rero turimo kuvuga ku ndangagaciro zatuma urugo rubamo ubumwe n'amahoro, hari icyanditswe nifuza kugenderaho kiri mu Baheburayo igice cya 12 umurongo wa 14. Abaheburayo 12 umurongo wa 14 haravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Mugire umwete. Ikintu umuntu agizemo umwete agikora buhoro.
ni ikintu ushishikarira ni ikintu ushyiramo imbaraga zawe zose mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro bibiliya yitwa ijambo ry'Imana yaravuze ngo ni mwihatire uzi iyo wihatira gukora ikintu niyo udafite intege uragikora wari amasaha ya kujya ku kazi uhemberwa yari yagera ukumva ugifite ibitotsi ntubyuka urabyuka umwana yari yarira ufite ibitotsi umva utakabaye ujya kumwitaho ariko kuko biri ngombwa ukabikora ni ibintu byo kwihatira kubana n'abantu amahoro ni ibintu byo kugirira umwete ni ibintu byo kwihatira iyo rero ibyo kwihatira waba ubyiyumvamo waba utagize gute utabyiyumvamo urasabwa kubyihatira mpaka ubigezeho Bibiliya ijambo ry'Imana rivuze ngo mwihatire kubana n'abantu bose Bibiliya imwe y'icyongereza yitwa NIV yaravuze ngo make every effort mbese akete kose gashoboka ugakore ubeho mu mahoro Hallelujah. Make every effort to live in peace. Muyandi magambo impamvu bidusaba umwete nuko hari igihe ibintu byose bihari na atmosphere n'ikirere nuko hari igihe babishaka kutubuza ayo mahoro. Niyo mpamvu bisaba kubigirira umwete. Amen. Hallelujah. Ikindi kintu kiryoshye babiteranyije no kwezwa. Mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro no kwezwa. Bibiliya y'Igifaransa yitwa Nouvelle Vie yaravuze ngo rechercher la paix avec tous et la progression dans la sainteté. Mu yandi magambo kwezwa ni progression n'urugendo. Nta muntu wejejwe ngo ashyireho akadomo ngo yagezeyo. Mushakashake kubana n'abantu bose amahoro, mukomeze gukura mu gikorwa cyo kwezwa. Ntiturekeraho. Ibi bintu birafatanye. Kuko umuntu yifuza kwezwa no kubana n'Imana neza muri we hazavamo imbaraga z'abandi bantu amahoro uko umuntu atagirira umwete ibyo kwezwa niko azaba umuntu ubuza abandi amahoro kuko nawe ntayafite amen haleluya biraprogressa birakura biri mu rugendo ubuzima bwo kwezwa nubukura burushaho gusana Kristo ntabwo umuntu avuga ngo nangewe narabirangije ariko ubwo ndi bishop nkaba ndi pasteli ibi bintu ngewe narabirangije birakura mana yashitugirire neza nta muntu numwe wabirangije hano batubwiraga kubana n'abantu bose iyo bari muri bose rero burya biranoroha bose bwo no kuvuga ngo ni hano mu rusengero twiziye mu materaniro nta muntu turi bugongane cyane kuko ntitunatindana ariko uko bigenda byegerana musigara muri bakeya bizamo noneho umurimo bisaba kwitwararika hari abantu babiri rero b'ingenzi mu bana abantu babiri b'ingenzi mu bana umwe murahora nziteka undi mwagombye guhorana kenshi gashoboka nari mvuze ngo hari abantu babiri b'ingenzi mu buzima bwawe umwe murabana iteka undi mwagombye kubana kenshi gashoboka uwo mubana iteka n'indi n'abantu babiri b'ingenzi umwe murahorana iteka undi mwagombye guhorana kenshi gashoboka umuntu muhorana iteka ni wowe ubwawe uwo muntu n'ahantu wamujugunya ndakubwiza ukuri muri dushe murajyana ukazi murajyana ahantu hose muri kumwe aba bantu rero babiri b'ingenzi umwe muhorana iteka n'undi mwagombye guhorana kenshi umwagombye guhorana kenshi n'uwo mwashakanye aba bantu kugira ngo tubashe kubana amahoro tubashe kugira ubumwe aba bantu bose bakeneye gukorerwa uw'ingenzi rero uw'ingenzi ukwiriye gukorwamo umurimo w'ingenzi kugira ngo iki gikorwa gishoboke uwo muntu yitwa wowe niwe ukeneye kubakwa neza bwa mbere ni wowe ni njyewe nanjye njyewe na Hortense wowe nawe wowe ubwawe niwe muntu wa mbere ukeneye kubakwa neza kugira ngo uzabe mu rugo rurimo amahoro wowe ubwawe ntureba umugore wawe ntureba umugabo wawe ntuvuga nti bari bamumbwiriye kuko kabyumva dore ni n'umugore waje nambwirira uyu mugore undazi ijoro hanyuma undi mudamu mugenzi wanjye uri hano nawe akavuga ati Imana ishimwe ko Pastor Desire ahari araza kutubwirira abagabo ahari aho barumva umuntu rero ukeneye bwa mbere gukorwamo umurimo mwiza w'igitangaza ni njye ubwanjye ni wowe ubwawe hanyuma urugo rugakunda rukaryoha rukabamo amahoro n'ubumwe budashira haleluya kuko rwose ntiwazashobora kubanira uwo mwashakanye amahoro mu buryo burambye bw'iteka kandi nawe utayafite nubwo yakuzanira Kigali yose akakuzanira indabo zose n'amakado yose n'ibintu byose ukunda wowe utayafite urwo rugo ntiruzaryoha twishyire Yesu ku musaraba adukoremwe umurimo Imana yacu ishimwe ntiwashobora
kubanira uwo mwashakanye byiteka birambye bihojejeho kuzagera mu bukecuru n'ubusaza wowe ubwawe udafite ayo mahoro. Umuco n'uburere nasanze ari ikintu cyiza cyane pe. Uburere ni bwiza, umuco ni mwiza. Imana ishimwe ko abatubyaye n'abasekuruza bacu barambagirizaga mu miryango bakamenya ngo uriya muryango ugira imico myiza n'abakobwa babo bazagira imico myiza. Nasanze bikora, birakora ni byiza, ariko bigira ibi bihinyuza, bishobora guhinyuzwa. Umuco n'uburere bishobora guhinyuzwa, ariko iyo Imana yakoze umurimo muri twe, nta gihugu cyabihinyuza, nta muco wahinduka ngo bihinyuze, nta kintu cyabihinyuza. Byubakwa by'iteka, ukaba utakibitakaje. Imana yatugire neza. Haleluya. Ndavuga ku bintu bisanzwe, ariko ndifuza ko tubyishyira tukabigira ibyacu. Imbuto z'umwuka wera, urwandiko rw'Abagalatiya igice cya 5:22 kugeza kuri 23. Mwibuke ko narimvuze ngo ntiwashobora kubandira uwo mwashakanye amahoro iteka na utayafite. Nuvuga ngo amahoro natanga ahera imbere muri njyewe. Amahoro uzatanga, uburyohe buzaza mu rugo rwawe buzahera imbere muri wowe. Ntago bizahera ku cyo mugenzi wawe yakoze cyangwa atakoze, kuko azahora afite ibyo ashoboye n'ibyo adashoboye nkuko nawe ubifite. Twebwe dushobora byose, dufite ibintu twica. Reka dusome aha hantu, haravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Nasanze Bibiliya y'Ikinyarwanda niyo yonyine yavuze ngo ni imbuto z'umwuka ikazigira nyinshi. Igifaransa kivuga ngo le fruit de l'esprit, ni imbuto y'umwuka. N'icyongereza ntabwo bashyira muri plural, baravuga ngo the fruit of the spirit. Nta za s ziriho, nta bwinshi buriho, ni imbuto y'umwuka. None kigaragaza muri ibi byose tugiye kuvuga mu buryo butandukanye. Utaza njyangwa nanjye ntaza kugira urwitwazo nkavuga ngo ariko ubwo mfite kariya nta kibitwaye. Oya, ni imbuto ubundi y'ubumwe igaragara mu shusho zitandukanye. Izo shusho zitandukanye rero, imbuto y'umwuka iri muri njye wiri muri wowe, yagombye kubyara ariya amashusho yose bagiye kutubwira. Ngo ariko rero imbuto z'umwuka cyangwa se ariko rero imbuto y'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Haleluya. Zitwa iki? Imbuto. Hari imbuto yakwimeza hano muri jaride gutyo idafite igiti ivuyeho? Ntibishoboka. Iramutse ihari yaba ari umuntu wayiciye ku giti akaba yayinaze hariya, kandi bayinaze hariya byanze bikunze yakuma cyangwa ikabura. Yaguma kuba imbuto ariko ifatanye n'iki? N'igiti. Ni imbuto ikomoka ku giti runaka. Ntabwo imbuto rero yonyine yagira ubuzima idafatanye n'igiti. Yitwa imbuto y'umwuka. Nuvuga ngo icyo giti cyitwa iki? Cyitwa umwuka. Haleluya. Ni igiti cyitwa umwuka, kikazaho ibi ano mashusho yose meza, kikabaho urukundo, kikabaho ibyishimo, kikabaho amahoro, kikabaho kwihangana, kikabaho ubugwaneza, kikabaho ingeso nziza, kikabaho gukiranuka, kikabaho kwirinda, kikabaho ibi bintu byose, ariko ni igiti cyitwa umwuka. Ibintu rero tuvuga kenshi ariko bitarama ni udutekinike tujya tuvuga mu nyigisho z'abashakanye. Tukavuga udutekinike, tukubwira umumama ko abyuka mu gitondo cya kare agatanga kamambiri, agatanga icyayi, agasasa. Hari urwenya bajya batanga bavuga ngo umukobwa bari bamubwiye muri bride shop ko agomba gusasa, ngo abwire umugabo ngo byuka nsase, asase umugabo yongera aseseremo asubiremo. Utwo dutekinike twose, vuga neza, jya uvuga neza, jya useka, umusangane inseko, ibiki n'ibiki, iyo ari utubuto tudateye ku giti turashira tukagukamana, ntago twarama. Ariko iki giti cyitwa umwuka n'ikihaba, imbuto zizahoraho iteka ryose. Mu yandi magambo, dushaka ko abantu badafite Kristo ugwiriye muri we bagira imbuto nk'izo abantu baguriremo na Kristo. Ntago bikunda tuba turimo kubabeshya. Azabishoboraho gatoya icyumweru kimwe, hanyuma ngira bitereke hasi, kuko nyine ntago byakunda. Nta rubuto rutakuma igihe cyose rudafashe ku giti. Turimo turavuga kuba umwe. Iyo witegereje izi mbuto cyangwa amashusho y'imbuto, ni ibintu byose biryoshye, ni ibintu by'attracting, ni ibintu bikurura. Nta muntu muri twese utifuza kwicarana, gutindana, kubana n'umuntu ufite urukundo. Nawe urukundo rura attracting, rurakurura.
umuntu ufite urukundo wumva mwabana iteka wamugumira ruhande wamwicara ruhande kuko ibyo akora byose biraryoshye birimo urukundo umuntu ufite ibyishimo niyo wabitakaje arabikwanduza izi mbuto zose zira attracting mwibuke ko cyo twifuza mu mago yacu yabo bumwe yaba amahoro twifuza kubanira na biryoshye ibi bintu nimba mbifite cyangwa umugabo abifite byanze bikunze bizaba birimo bikurura uwo bashakanye bizazana uburyohe birakurura ntibihanda ntabwo urukundo ruhanda ntabwo ibyishimo bihanda ntabwo amahoro ahanda ntabwo kwihangana bihanda ntabwo kugira neza bibishye kubana n'umuntu ufite ibi bintu biraryoha byose birimo ikintu kimeze nka rukuruzi ema amen haleluya none barakomeje baravuga ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo nta mategeko abibuza. Murabizi mu mago tuba dufite ibintu byinshi. Ariko uru rubuto n'aya mashusho yabyo ni intwaro ikomeye wagira ngo yagenewe abashakanye. Nubwo ikwiriye abakristo bose muri rusange ariko ikora cyane kandi kanagaragara mu bashakanye kuruta mu rusengero wacu. Sinumva ikintu cyambuza amahoro mu rusengero cyangwa cyatuma ntakaza ibyishi ibyishimo mwanya munini. Ariko mu rugo birahaba ibi wanje gusa ni wanje bibayo niyo mpamvu bikwiriye kuba bishingiye ku giti kugira ngo umuntu atabitakaza ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana iyi ni intwaro ikomeye iyi ntwaro rero ntago bavuga ngo ariko njyewe ntabwo yankorera kuko umugabo twashakanye ni umwega agira amahane numuzigaba numugesera numusinga sinzi numunyiginya ameze gutya na gutya n'ubwo bavuga ngo umugore wanje ameze gutya ashira isoni avuka hanaha ntago byankorera ibimeze bityo ntibigira bariyeri izi mbuto z'umukabara ntizigira inzitizi n'ubwo bavuga ngo ari kwanje numusilamu n'ubwo bavuga ngo numuyehova n'ubwo bavuga ngo numurangi urukundo amahoro kugwa neza ni ibintu bidafite bariyeri kandi nta muntu numwe bitaryohera Haleluya. Haleluya. Ntacyo bitwaye kukuba uwo mubana atari yakizwa. Hazakizwa ku gihe ki? Erega nawe warakijijwe burya hari aho wavuye. Hari umuntu avuga ati ngiye nakuriye mu itorero sinigeze ngira gutya ngo ariko warakanyabyaha gatoya. Ugize Imana Kristo agufata hakiri kare. Ariko nawe warakanyabyaha ko kurimbuka. Rero kwiza imbaraga ukomeze umusengere utegereze nawe Yesu amugirire neza. Nukora uko ushoboye ukihangana rwose Yesu azaca muri ibyo ngibyo amukoreho byihuse kandi nibinakunanira nta kuzaba utaragize nako nibinanirana ntakizwe ntabwo wowe bikwiye kukunanira amen haleluya ibimeze bityo nta mategeko abihana ibimeze gutya nta mategeko abibuza ibimeze gutya nta bariyeri bigira nta gisitaza nta muntu n'umwe utaryoherwa no kubana n'umugore n'umugabo ufite amahoro menshi n'umugore n'umugabo bahora n'ibyishimo n'umugore n'umugabo bihangana n'umugore n'umugabo bahora bagira neza n'umugore n'umugabo birinda ninde utakunda kubana nawe hawe ibibazo byose dufite mu miryango ni ikinyuranyo cyiza imbuto ni ikinyuranyo kibi ngibi mana atugire neza haleluya ibi byose rero byoroshya kuba umwe kugira bwa bumwe kugira ya mahoro n'uwo mwashakanye bikaryoha kurushaho biramutse bibonetse muri bombi ayiwe riba ribaye iki ijuru ku isi bibonetse mu mugore bikaboneka mu mugabo riba ribaye ijuru ku isi bene kora baravuze muri Zaburi 85:11 ngo imbabazi n'umurava birahura gukiranuka n'amahoro birahoberanye mbega imbuto y'umwuka ibaye mu mugore ikaba mu mugabo mbega ibintu biryoshye bihoberana ubyifuze cyane uwo mwashakanye abyifuze cyane niba atari hano kandi atajya yita no kuri ibi ubimusabire kandi cyane Kristo agwirire muri we muri bibiliya cyongereza haravuze ngo love and faithfulness meet together righteousness and peace kiss each other bakoresheje kugira gute gusomana haleluya ibi bintu byose biranga urubuto rw'umwuka biramutse bibonetse ku mugore no ku mugabo ubundi niyo shusho data yashakiraga urugo kuko urugo niho hantu hari hakwiye kwerekanirwa urukundo rw'Imana nyakuri rwabuze mu isi iyo mpamvu umwanzaro urwanya yivuye inyuma turavuga rero kuba umwe ndifuza kubishyira muri ibi bice bitatu bitugize
kuko hari abarokore dufata agahande kamwe akandi tukakirengagiza cyangwa se tukanakayoberwa. Kubaka ubumwe mu mwuka ifuza ko ariho byose bikwiriye guhera. Haleluya. Kubaka ubumwe mu mwuka. Wowe niba waragize umugisha wo gukizwa, ikintu cy'ingenzi ukwiriye kwifuza kuba mwashakanye nuko yahabwa ubugingo buhoraho. Hari igihe iyo ari umuntu utanze amahoro, amasengesho ya mugenzi wa mamaki, kuko inzu arifuza kuyubaka niba atarayubaka cyangwa arimo arayubaka, imodoka arayigura, arahahira abana, aratanga minerivare, ariko reka nkubwire ko hejuru y'ibyo byose kuba yaba umugabo ukora mwene ibyo bitamubuza kuzarimbuka. Byaba biteye agahinda kuba uri umwana w'Imana muri uru rugo upfumbatanye n'uwo mugabo n'uwo mugore akazarimbuka akazajya mu ijuru. Kuba umwe rero bikwiriye guhera aho ngaho. Kandi iyo twabitekereje muri ubwo buryo, nasanze biduhindukira imbaraga zo kumwihanganira no kumubabarira. Nk'ubugingo burimo buducika burimbuka. Abarokore haleluya. Haleluya. Abafite abatarakizwa haleluya. Amen. Iyo utidatijwe amaso y'ubumana ngo umenye ngo ni ubugingo burimo burimbuka, ubisengera gake, ubiha agaciro gake, ariko turakwiye kubyifuza mu minsi Imana idutije tugira no ku isi, kuba umwe no mu buryo bwo mu mwuka, twembi tukaba abana b'Imana. Imana ikatubera data, ikatubera data bukwe. Kuko yatarabyarwa n'Imana, Imana ntago sise. Tugira ikinyabupfura tukagira amazina tubyita, ariko si umwana w'Imana nyine. Niba atarakizwa ntago ari uw'Imana. Bigahinduka rero iyo yabaye mu nyange sombi, iyo umugabo yabaye mu nyange sombi, akenshi umugore no gutabaza no gusenga ni ukugira ngo ahinduke mu ngeso amubere umwana mwiza. Ntago ari ubugingo kugira ngo bukire. Rero kuba umwe mu mwuka nuko twita no kugaceke k'umwuka. Niba wowe uhagaze ugasenga ugatabaza Imana kandi ukera imbuto kugira ngo uyu muntu nawe umushyikirize Imana, umuhuze na Kristo, Imana yaje tugire neza. Kubaka ubumwe bwo mu mwuka kugira ngo tubashe kugendana ku ntambwe imwe kandi kura. Hariho icyorezo cy'uko umwe atumbagira iriya mu mwuka undi agasigara hasi, ariko ni bibi. Icya mbere birahombya ubwami bw'Imana kandi nawe bizakuvuna. Mugendane ku ntambwe uriho. Fasha mugenzi wawe kugira ubuzima busabanye n'Imana. Nkunda kubwira abakiri batoya bashatse vuba batangire mu nzu y'Imana, ariko uburyohe bw'urushako bwaba bwinshi gusiba amateraniro bakagenda babishyiramo. Mu gitondo twagiye muri sauna, ubundi twagiye muri siporo, ubundi twagiye Gisenyi. Bya byumweru mwateranaga amakorago murimo w'Imana bikabacika buhoro buhoro, bikabacika buhoro buhoro, ubundi twakiriye abashyitsi, ubundi nta mwanya, buhoro buhoro urimo uratakaza ikintu cy'ingenzi. Dukwiriye kuba abantu bafasha abo twashakanye kubaka ubusabane bwabo n'Imana, kuko bazatubera abafasha cyangwa batware beza, kandi bembe n'abagenzi turimo tugendana tujya mu bwami bw'Imana. Iki kintu rero ntukibagirwe, nshuti y'Imana, kubaka ubumwe bwo mu mwuka, kumufasha guhagarana n'Imana neza. Murabizi umubwiriza kandi cumi aravuga ngo iyo umwe aguye undi aramubyutsa, ababiri iyo baguye umwe abyutsa undi. Bumuntu ubyutsa mugenzi wawe. Amen. Haleluya. Abaroma 15 rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 15 umurongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo twebwe abakomeye. Ubwo abakomeye nyine murimo muratwumva. Abakomeye akenshi nibo bakomplaininga, burya nasanze tuba tudakomeye. Njyewe njya gusenga we ntajyayo, njyewe ndaririmba ntakorera Imana, njyewe ndi pasiteri umugabo wanjye si we, njyewe burya nasanze complain nyinshi zigaragaza ko tudakomeye. Bibiliya yavuze ngo mwebwe cyangwa twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye. Ntitwinezeze, umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Hari ibyanditswe biba byarandikiwe abakristo bose muri rusange, ariko hari ubwo mbisoma nkagira ngo biratureba by'umwihariko twebwe abashakanye. Ese uri inyunganizi yo mu bana? Niba umusumbije intambwe mu busabane n'Imana, ese uri inyunganizi ye? Ese aho kompreni no gutaka no kuniha, ese byasimburwa no kwihanganira intege nke kuko yitwa udakomeye? Murusha gusenga, njyewe nsenga cyane, Imana ivugana nanjye, nderekwa n'ibindi bintu bitandukanye. Yego, Imana ishimwe rwose ko dufite intambwe y'igihe hejuru, ariko siyo ntambwe y'igihe hejuru, tuyikoresha iki? Kwihanganira umunyantege nkeya muri urwo rugo.
kugira ngo mubere inyunganizi. Abarokore, haleluya, haleluya. Umugore wawe cyangwa umugabo akaguhamya akavuga ati umugore wanjye ni inyunganizi, aranyuzuza, aranyunganira, aho nafite intege nkyarambye, aho mfite intege nkyarambyutsa. Ariko zikumenyekana ko umuntu ufasha abandi hirya no hino, ariko iwacu mu rugo nta kintu tuhamariye. Imana itutabare. Amen. Niba umusumbije intambwe ubusabane bwawe n'Imana, mubyutse, mufata amaboko, musengere, nimufatanye kandi we kugira ngo asigare inyuma. Kandi bikubabaze nubona rimwe agabanukirwa mu busabane bwe n'Imana. Nibikubabaze wishingira kuko agifite ingeso nziza, ariko nubona agabanukirwa kuko yabanaga n'Imana ye n'uburyo yayikoreraga. Nibikubabaze kandi ugire icyo ubikoraho. Dufite ibintu byinshi biduhuza mu buzima bwa buri munsi, kandi umuntu areba agasanga ari ibintu by'ingenzi, ariko iyo tutabaye maso ibyitwa iby'ingenzi bibera bitubera igisika gikomeye mu gice cyacu cy'umwuka. Kavuga tuye madamu yarabyaye, ese amaze igihe kingana icyo abyaye? Umwana afite imyaka 2 ariko urumva bari kumwe n'abana, niyo mpamvu nyina ataza mu materaniro. Imyaka 2 kwajya ku kazi, ku kazi nyine urumva byo nta kundi, hanyuma se mu rusengero abasigaranye abana. Ni ukuri. Umugabo ku cyumweru urumva yagiye gusura iwabo mu Mutara, cyumweru gitaha urumva yagiye mu bukwe bwa bene wabo Rusizi, yarafite inama y'akazi ku cyumweru cyakurikiyeho Gisenyi. Murumva ibyo bintu byose bitumvikana? Birumvikana. Ariko se ko adasiba akazi ku wa mbere, umwuka we urimo urasinzira buke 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 buke. Rero uhagaze wibona nk'ibisanzwe, niko ko hari ibintu by'ingenzi bikwiriye kugibwamo, dukwiriye gushyiraho gahunda, ariko bishyire mu by'ibanze usengera, kugira ngo mu mwuka hongere hagire inyota. Iyo dufite inyota tubona umwanya wo kuba mu materaniro, iyo dufite inyota tubona umwanya wo gusenga, iyo dufite inyota birakunda. Wibona ko nta kibazo gihari kandi umuntu arimo gucika mu buryo bwo mu mwuka. Iyo mu busabane bwacu n'Imana bugabanutse, n'ibyo twatinyaga n'ibyo twirindaga turabitinyuka. Umuntu ni mubi ku rugero rutangaje, igihe cyose atomatanye na Kristo nta kintu atakora. Mubere maso mu gace ko mu mwuka, wibibona ngo byihorere, arimo agabanukirwa. Mwibutse ibihe byiza yagiranaga n'Imana, mwibutse niba yarakoreraga Imana, kandi ubigiremo uruhare, ubimushyigikiremo. Yego, ukishakira umukobwa ari mu nzu y'Imana akora imirimo, ukavuga uti umuntu yabaye umugore ntabwo yongera gukorera Imana. Ni ukuri, yarera abana akaboneka mu rugo kandi agakoresha impano Imana yamuhaye, kuko n'Imana yayimutije. Kandi impano no gukorera Imana bidufasha gukomeza kwirinda twebwe ubwacu, kugira ngo twirinde no kubw'abandi. Reka twubakerera kandi gace nifuza ko turi butindeho ko mu bugingo. Turifuza ko tuba umwe mu mwuka, tukamwubaka akagira ubusabane bwiza n'Imana. Ariko kandi umuntu ntagagizwe n'umwuka gusa. Umwuka n'ahantu dusabanira n'Imana, ni handi duhinduka tukaba abana b'Imana. Ariko hari agace kabyara ibibazo kitwa mu bugingo, kabyara ibibazo cyangwa se kakavukamo n'ibyiza. Mufashe kubakika mu gice cye cyitwa mu bugingo. Mu Kinyarwanda umuntu ajya abona amagambo yo kubivuga neza, ariko ubugingo bwacu nibwo bugaragariramo cyangwa bureflecta icyo twakwita nka personality cyangwa se imiterere cyangwa se kamere yacu muri rusange. Naho ngaho bigaragarira ahantu rero habitsemo ibintu byinshi, niho habyara ibiryoshye biri mu rugo cyangwa se ibibishye. Umuntu ashobora kuba yaruzuye umwuka wera, avuga mu ndimi, afite impano nziza, yahanura, yabwiriza, ariko uburyohe bukanga bukabura mu rugo. Yabwiriza ukavuga uti ku isi yose nta mubwiriza butumwa mwiza ndabona nk'uyu nguyu, ariko uburyohe bukanga bukabura, kuko mu bugingo harimo ibintu byinshi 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 biba byarapfiriyemo hepfo iyo ngiyo. Tukaba tuvuze ngo muri soro cyangwa mu bugingo niho hareflecta icyo twakwita nka personality. Hanyuma personality tukaba twavuga ngo ni ibiranga umuntu muri rusange, harimo imivukire, ibyo yahuye nabyo muri environment, ibyo yahuye nabyo iwabo, n'ibindi n'ibindi. Yewe n'ibidukikije bisanzwe bifite icyo bimukoraho aho hantu he. Haleluya. Aha hantu rero naho kwitabwaho cyane
n'abashakanye kuko hazazana uburyohe cyangwa hazane kubiha mu rugo nubwo mwamukubita 7 jours sec mutarya mutanywa kandi mwembi di ariko mukavamo uburyohe bukanga bukanga kuza ukaryoherwa ku kazi ariko mu rugo nturyoherwe igitwenge kikaba ku kazi ariko mu rugo kikahabura kandi usenga ariko Imana ishimwe ko Yesu afite imbaraga zo kubikoraho byose ahantu naho kwitabwaho cyane n'abashakanye niho harimo hazaziramo amakimbirane cyangwa se amahoro dukwiye kwibaza tubazo dukiye nk'utu ngutu ni ibiki nibuka kwa muntu wo kwitabwaho bwa mbere ari nde njye ubwanjye ni ibiki wowe byakugize uriwe uyu munsi ni ibiki byaguhaye shape ni ibiki byaguhaye imiterere ufite runaka ituma utaba umuntu wowe ubwawe uryoshye fatakanya ko kwikorera inyigo wowe ubwawe ufatakanya ko kwikorera inyigo urebe uko reactinga urebe uko reagisa imbere y'ikintu runaka ni ibiki byose Pastor Deze n'ubyo ukunda kuvuga ngo bifite icyo byagutwaye ibintu byose waciyemo n'ibindi byose twaciyemo bifite icyo byadutwaye ikorere rero wowe inyigo niki gituma utaryoshye wowe ubwawe niki gituma utari umuntu uryohewe n'ubuzima kuki utaryoshye kuki twaba dufite ibintu bihanda biri muri twebwe no gufata umwanya umuntu akikorera inyigo iyo umuntu atikoreye inyigo ahora yumva abandi bantu aribo bafite ikibazo mugabo wanjye niwe kibazo umugore wanjye niwe kibazo abo dusengana nabo turirimbana ariko iyo umuntu agize umugisha agafata kanya kwikorera inyigo yimenye uko ameze ndawubwa uko asubiza n'uko reacting imbere y'ibintu runaka ese kuki ntari umuntu useka ese kuki ndi umuntu urakaye ese kuki mbabazwa n'akantu kose ese kuki numva ko abantu batampaye agaciro ese kuki mbeze gutya umuntu wa mbere kwiyitaho ni wowe ubwawe ni ibiki byakugize uriwe uyu munsi bituma ufite ishusho cyangwa shape runaka ituma utaba umuntu uryoshye uzi ko hari umuntu nubwo wamuha iki kwishima no kuryoherwa Yesu Kristo uzi kubana n'uwo muntu uburyo bivunanye kandi uwo muntu najya nkubwira uwo ari we ni wowe uwo muntu ni njyewe kubana na njyewe kubana nawe biragoye igihe cyose umurimo w'Imana utarakoreka muri wowe ngo nawe ubwawe uhinduke umuntu uryoshye ubundi umuntu uryoshye aryoha nta kintu bamuhaye nta n'ikintu bamubwiye aba aryohewe kuko Imana yakoze umurimo muri we hanyuma ubiganireho n'uwo mwashakanye ikindi ntiwemere gukira mu buryo bugereranyije shaka gukira burundu kubera ko tubana n'abantu bakomeretse iyo tubona dufite akantu tubaruhije tuba twumva twarageze iyo tujya ukavuga utuke bo ntavuga nabi nkawe byibuza njye uya Yesu yaraje kugira ngo tugire ubuzima bwinshi tubeho tumeze neza wishaka gukira bigereranyije biri average bo umuntu uryohewe no kubaho kuko uracyafite iminsi ntabwo twapfuye ngo tujye mu ijuru kandi Kristo yakora uwo murimo mu muntu wawe wa mwimbere kuko ufite umugisha no kuba ufite umuntu mubana kandi utazakubeshya uzakubwiza ukuri nimufata akanya mubiganireho kuko wafite amaso akurebera naho wowe utarareba cyangwa se utari wamenya tugiye kuwo mwashakanye kuko uri umuntu ushaka kubaka ubumwe n'amahoro kuko uri umuntu wifuza gufasha mugenzi wawe nawe mufateho akanya ni ibiki uwo mwashakanye byaranze ubuzima bwe akaba abizi cyangwa se atanabizi uzi ko ari ibintu biduhindura imyitwarire n'uburyo duteye tutazi ko bifite icyo byadutwaye fata umwanya witegereza uwo mwashakanye wivuga uti niko yabaye yarananiranye ahora avuga nabi hari ikintu cyaje mu buzima bwe cyatumye ahinduka umuntu umeze kuriya ni ibiki uwo mwashakanye byaba byararanze ubuzima bwe akaba atazi ko icyo kintu kimuriho cyangwa se akizi ni ibiki byamuteye imyitwarire runaka itaza n'uburyohe mu buzima bwe ku giti cye hanyuma nagira ubuzima buryoshye byanze bikunze urugo rwanyu ruzaryoha ariko biragoye ko twabishakira hagati mu rugo tutaranabyibonamo natwe ubwacu Imana yacu tugirire neza nimufate umwanya mu biganireho ni ibiki ukora utabizi cyangwa ubizi ni ibiki ukora inconsciemment bihungabanya umunezero noneho wanyu nk'abashakanye uzi ko hari uburyo dushobora kwitwara tutabigambiriye tutabitekerejeho ariko bikagabanya uburyohe n'amahoro byari bitangiye kwiyubaka ibyo bintu byose bibitse mu bugingo bwacu kandi Yesu yabasha kubidukiza ufite partenaire w'igitangaza utazagushyeshya ushobora kumva naho ikintu
kitari cyiza ariko ukabura aho unca ngo kimbwire. Ariko Imana yakuzaniye umuntu w'igitangaza mu bana, muzarebana nkuko abantu nkuko umuntu yireba mu ndererwamo akakubwiza ukuri, ukamubwiza ukuri, mugafatanya gukira mwembi. Girira uruhare rero rukomeye mu kuzana uburyohe, mu kuzana akanyamuneza, mu kuzana kumva yemewe yakiriwe mu buzima bw'uwo mwashakanye. Amen. Hallelujah. Bikora ubigambiriye bigiremo uruhare. Nasanze ikintu Yesu yadushoboje ni urukundo. Yesu ntabwo yaje aduciraho iteka. Ntabwo yaje ambwira ati urutanse n'ubunyamirambo bwawe n'ububi bwawe. Yaraje arambwira ati mwana wanjye ndagukunda. Uko kumva wemewe wakiriwe biri mu muti w'igitangaza uhesha umuntu gukira. Amakosa ushobora kubona kuwo mwashakanye nagira ngo yeko no kukazi bayamubwiye no kukazi bamaze kuyamubwira, ntabwo ukeneye kongera kuyamusubiriramo. Haleluya, haleluya. Izo ntege nke zimuranga ashobora no kuba no kwishura ibana zimubwiye, ni wabo barose bazimubwiye, ntakeneye kuzimusubiriramo, ahubwo akeneye kumwubaka, kumubuildinga, agahinduka umuntu wubakitse. Niba Yesu yaradukunze tugakundika tugahinduka, nawe n'umusukira urwo rukundo azagira imbaraga zihinduka. Akeneye kwemerwa kuko mu bintu bizana kubiha mu buzima harimo gutabwa. Kandi uburyo twemera abo tubana n'abo twashakanye biri mu buryo tubitwaraho n'amagambo meza tubabwira. Kwemerwa. Amen. Haleluya. Akumva akunzwe, afite ahantu akunzwe, afite ahantu ari butahe bamukunze kandi biteguye kumwakira. Afite ahantu yemewe nubwo boss yamubwiye ati yo report jugunya muri pubere nta n'ikintu imaze. Uzi gusuzugurwa hirya no hino ukabuzwa gacere hirya no hino wagera no mu rugo kakabura. Amen. Haleluya. Nizeye ko mu nzu y'Imana nta bagabo bavuga ngo ubwo se umugore yavuga iki yazana igitekerezo cye. Abo nta baba mu nzu y'Imana. Siko bimeze. Akeneye kumwubaka nubwo yaba adafite ibitekerezo bingana n'ibyawe, kubera ko kenshi wagiye mu ishuri ukamusiga we n'umujyane ngo yige. Haleluya. Ariko akeneye kumwubaka akiyumva nk'umunyabwenge. Iyo umuntu amaze kwiyumva nk'umunyabwenge ni nabwo abushakisha akabugeraho. Iyo umuntu yumva akunzwe ni nabwo yiyubaka akubakika. Iyo umuntu yumva ashyitse ni nabwo koko ahinduka ushyitse. Gira uruhare rero mu kubaka icyo gice cyo mu bugingo. Yumva akunzwe, yumva yemewe, yumva afite icyubahiro, yumva ari umunyabwenge, yumva ashoboye. Kirazira kikaziririzwa kubwira mugenzi wawe ijambo riri mukubite hasi. Kandi nasanze dutinya kuyavuga ahandi, ariko mu rugo kuko hazamo no kurakara wenda no gutongana ukarirekura rwose utazi ko ari bomba atomiki igiye kwica umuntu. Ubwo se nkawe umaze iki cyangwa se utari kose cyo ni ikiganiro wazana vraiment? Urumva hari ikintu kirimo? Burya ubu mwisha wongi umutebeje umutebeje kandi byamutebeje ku isi nabyo ni byinshi. Aka gace rero yemwe abubatsi ngo nak'ingenzi cyane. Gira uruhare rukomeye mu kuzana uburyohe mu buzima bw'uwo mwashakanye, ubigambiriri kandi ibi bintu nasanze bishoboka. Haleluya. Ushobora guhura n'umuntu witinyaga mu buzima utari ufite icyizere, ariko yashaka neza, mwahura nyuma y'imyaka ukamuyoberwa kuko yagize umuntu umwubaka. Reka tubikore tubigambiriye. Amen. Uvuga uti ndabigambiriye kuzana uburyohe apana mu rugo mu buzima bwo twashakanye. Niba ubamurega nawe bikakubamo mu rugo se buzabuzwa n'iki? Amen. Haleluya. Hari ijambo nkunda riri mu itangiriro igice cya 24 murongo 37. Amen. Birasa nk'amateraniro asanzwe atarayabashakanye kuko ntavuze utu taktike n'utu tips, ariko nasanze utu tips tumeze nk'imbuto zitari ku giti turatakara, ariko igiti nikibiba muri wowe. Utu tactics n'utu tips nta muntu uzanira kutukubwira. Turizana. Isaka azana Rebeka, itangira 24:67. Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara, aramurongora aba umugore we, aramukundwakaza. Subiramo ngo agira gute? Isaka ashira umubabaro wa nyina yapfushije. Muri Bibiliya harimo ijambo kundwakaza inshuro ebyiri, ahandi bivuga kuri Esteri 2:17, ngo umwami abonye Esteri aramushima, amurutisha abagore bose, aramukundwakaza, amurutisha abakobwa bose, bituma amwambika ikamba amugira umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti.
ubundi bibiliya z'amahanga zijya ziturusha imvugo ivugitse neza ariko nasanze noneho urwanda rufite umwihariko mu gukundwa akaza icyongereza igifaransa bavuga ngo aramukunda ahandi bakongeraho ngo agira feva amutonaho mu yandi magambo ariko gukundwa akazwa cyangwa gukundwa akaza cyangwa gukundwa akazwa biri mu kinyarwanda haleluya bivuga ngo biri no party yo mu muco wacu okay mugore ni ukundwa akazwa ariko umugabo we yabyanga bamukunze bakarenzaho bakarenzaho abagabo haleluya byabiha byaryoha cyane mwumve rero inyungu iri muri iki kintu Isaka niwe washatse umugore we aramuzana amugeza mu ihema rya nyina aramukundwa akaza ariko amaze kumukundwa akaza Isaka nawe arahakirira ngo Isaka ashira umubabaro wa nyina yapfushije ninde wakundwa akaje ni Isaka yakundwa akaje umugore we ninde wakiza umubabaro ni Isaka numva ngo birimo inyungu za bombi amen bikore nk'umukoro nka devoir uvuga uti ngiye gukunda no gukundwa akaza no gusherisa no kubigiramo uruhare umugore wanje cyangwa umugabo wanje ngiye kubikora nk'umukoro ngiye kubishyiramo imbaraga mwibuke ko tubikorana umwete haleluya amen ari umugabo witwa Dalo agira inyigisho nziza ni umunyekongo arahantu amwegeze kuvuga ngo yaku ari umupasteri mutoya yabaga kwitorero akajya kwitorero nibiki nibiki ngo ageza ngo Imana yarambwira ngo rekera ugukunda umugeni wanje subira mu rugo ukunda wawe mugeni umugeni wanje itorero ryanje nanye ndari ndarikunda kandi ndarikundwa kaza taha mu rugo ujye kugira gute gukunda umugeni wawe abarokore haleluya gukundwa kaza mwashakanye biri mu mwuka kandi cyane Isaka akundwa kaza umugore we arangira akira imibabaro y'urupfu rwa nyina gukira ko mu bugingo no maranga mutima bamwe gukererwa kwabyo bizanwa no kumuntu yabuze umuntu umugira gute ubukundwa kaza nase yakukunda kaza gute kandi nawe atarakorwa mu murimo muri we umurimo nukoreka muri we ugakoreka rwose azagira imbaraga zo gukundwa kaza niyo mpamba gace ko mu mwuka ke ukwiriye kukitaho haleluya bagiye gukundwa kaza haleluya bagiye gukundwa kaza amen haleluya mu bintu bikiza mu maranga mutima hababaye hanzwe nta kintu cyaruta kumva ukunzwe kumva ufite gishyigikira kumva hari umuntu ukeneye kumenya amakuru yawe n'ukuri amahoro kumva hari umuntu ukwitayeho amen haleluya hanyuma kuba umwe mu mubiri byubakira kuri biriya byabanje hanyuma bikabona kugaragarizwa mu mubiri amen kuba umwe mu mubiri kuba kuba umwe n'amahoro mu mubiri bya bindi n'abaturanyi babona n'abantu bo mu rugo babona n'abatambutsi babona ibi bintu bishoboka bitarimo uburyarya ariko biriya bibiri byo hejuru byakoretse iyo hejuru bitakoretse hariya mu mubiri bigaragara kenshi biba birimo ikinyabupfura no guhisha ngo batabimenya ariko iyo byakoretse neza hariya hejuru mu mwuka no mu bugingo bizamereka inyuma abantu batabyigirisha haleluya amen kuba umwe mu mubiri kuba kuba umwe n'amahoro bizamindi bigaragara inyuma bizashoboka neza bihoreho birambye ariko biriya bibiri byo hejuru byakunze wamwubatse mu bugingo uri mu mukomeza mu mwuka no mu mubiri bizagaragara ahangaha rero inkunga ya mbere navuga ngo mwashakanya gukeneyeho kugira ngo mubane amahoro mu bumwe mu mubiri inkunga ya mbere ni ukuba ukwiriye kuba we niba uri umugabo ukaba umugabo nyine abagabo haleluya inkunga ya mbere uzatera urugo rwawe inkunga ya mbere uzaha umugore wawe n'umuryango ukomokaho nuko wagenda ukaba umugabo turi mu kinyejana kirimo amahano y'uburyo bwose aho umuntu w'umusore ashobora kunezererwa yuko umugore ari utunze urugo burya hari akantu aba yakwibye bagabo haleluya ni koko dushobora kuzakora umugore akakurusha amafaranga kuko byarateye akakurusha saleri kuko nabo uyu munsi bariga ubundi kera umugore yagumaga mu rugo umugabo akaza agatunga urugo ariko ako gashema ko kuba umugabo uprovidinga uprotecting urinda urugo ntukwiriye kugatakaza okay wenda hano harimo abagabo ba nyabagabo ariko turabwira n'abatukurikira twigwa muri uyu mutego wa satani aho umuntu atakaza kuba umugabo
Hallelujah. Hanyuma abagore natwe twemera abagabo babiki? Baba bagabo. Ubu umugore ufite ubushobozi, ubu umugore ufite amafaranga, ubu umugore ufite ibintu ibi, ariko wiba umugabo, komeza ube umugore. Hallelujah. Inkunga ya mbere dukeneye ku bagabo kubaka ubumwe n'amahoro birambye kandi bihoraho bya bindi bigaragara ku mubiri nuko umugabo yaba umugabo akaba umugabo protector umuntu ufite rya shyaka nubwo yaba atarabishobora byose ariko ufite rya shyaka ryo kurinda umuryango we icyatumye Imana imurema nk'umugabo w'ibigango nk'umuntu w'umunyamaboko nuko yari afite izo nshingano zo kurinda uko umugore wakumva afite security kuko hari Mani shimwe ko mbivuga ndu umugore Hallelujah ugahora wifuza guprovidinga kugira icyumarira umuryango hari igihe bidakunda ubukene bushobora kuza iminsi y'ubushomeri ishobora kuza ariko icyo cyifuza wigitakaza ikindi cyatakaye kurutaho wenda kitatakaye kuri mwebwe turi kumwe nuko ube umutambyi w'urugo rwawe kuba umutambyi w'urugo nitegereje muri Bibiliya inshuro nyinshi Imana yavuganaga n'abagabo yabwiraga abagabo hakeya yivuganira n'abagore ubwabo harimo ibintu bidasanzwe byabaga byabaye njye ntekereza ku buzima bwa Gideoni murabizi Imana yabanze gusanga mama we mama wabwira umugabo hanyuma umugabo aravuga ati niba koko byavuye ku Mana nimareka nagaruke niko kwaragaruka ariko njye ntekereza nako byaritse muri Bibiliya ariko njye ntekereza nkavuga icyatumye Imana isanga nyina wa Gideoni ntisange se aho se ntiyari afite ikibazo hanyuma icyo kibazo kikandira kwibaza ngo haraho niyo mpamvu not Gideoni Samson sorry aharaho si cyo cyatumye Samson arangiza uko yarangije aho wenda ntiyabuze icyitegerezo cy'umugabo nibyo nibwira ntago byaritse muri Bibiliya kuko umugabo ukomeye witwa Abraham Imana yahamagaye yarambwiye ngo icyatumye nkumenya no kugira ngo utoze urubyaro rwawe nabo mu rugo rwawe kubaha Imana numva ngo umuhamagaro utangaje Abraham yari afite kwari kuba umutambyi w'urugo rwe kubatoza inzira z'Imana ntabwo ibyo bintu byakuweho nubwo uyu munsi mu nsengero harimo abagore benshi abanyamasengesho ari abagore turimo dukora n'amahano tukaba pasiteri b'abagore ntabwo ibyo byakuyeho inshingano umugabo yahawe yo kuba umutambyi w'urugo rwe kandi urugo rufite umugabo nk'umutambyi byanze bikunze ruzagenda neza haleluya Imana ishimwe Satani arabizi aziko nakubita umutwe munsi bizamworohera azaba bishoboye biharanire ubigundire umenye ngo nzaba umugabo nkuko Imana yangize hanyuma umugabo mu nshingano ze kumugabo nukugira iyerekwa ryaho umuryango ugana niwe visionnaire w'urugo rwe nukuri abagore nabafasha nubwo bakwiga bakaminuza bakazana n'ibitekerezo mukabihuriraho mugakora ibintu byiza ariko ntiwibagirwe inshingano ikomeye wahawe n'Imana amen Hallelujah. Amen. Ahantu hakimana yivugisha abagore nanone murabizi Yakobo na Esawu bari mu nda umugore ariko yari yasenze abaza Imana ati ni biki bimbaye yarambwiye ngo mu nda yo harimo amahanga abiri ariko ahandi hose Imana yavuganaga n'abagabo Hallelujah. Kuko bifite icyo bivuze mu bintu rero byakubaka ubumwe bw'urugo rugahagarara rukagira amahoro nuko umugabo yahagarara mu nshingano ze nk'umugabo amen hanyuma umugore nawe akibuka ko ari umugore dufite uburenganzira burenze ubukenewe burenze ubusabwa ariko mama reka nkubwire ngo uruha ube mama w'umugore babone nuko bagukundwa akazi uruha umwambaro w'ugwa neza ukubereye cyane kuruta umwambaro wo kuba ingari Hallelujah. Amen. Ushobora kumbaza utari kose ndorohera hehe ko adahari ko nta no kuba umugabo atabihagazemo ni hahandi nubwo byaba bitaratungana ntabwo Imana ikubwira ngo ube umugabo kugira ngo urugo rwawe rukire mu mugore usenge winginge utabaza Imana Imana ishimwe ko ijwi ryacu naryo ryumvikana ku Mana ariko komeza ubiki ube umugore birimo mugisha ikintu cyose kirimo gihindura umugore kuba umugabo ntabwo cyavuye ku Mana Hallelujah. Wakora wakwiga waminuza wayobora ibigo ariko ntukwiye kuyobora urugo kereka wapfakaye ushobora guhagarara mu nshingano zimwe zitari izawe igihe mugenzi wawe ataraza ngo azihagararemo ariko ukomeza utabaza Imana kugeza igihe wawe nawe ahindukiye akamenya Imana Imana yatugirire neza amen Hallelujah.
kuzuzanya no kubaka ubumwe mu mubiri mwibuka ko ari bigaragara inyuma hagara mu nshingano zawe ni mu biganireho hari bireba mwembi mu burere bw'abana kurera abana bireba twembi hari igihe umuco ubiharira abagore ariko reka mbabwire ko ari umuco ntabwo ari bibiliya muri bibiliya harimo umugabo utoza abana be inzira ikwiriye harimo kubifatanya n'uwo bashakanye harimo rero mu nshingano dufite ibitureba twembi harimo nk'uburere bw'abana ntabwo bireba umwe iyo byarebye umwe haba habaye akabazo ku rundi ruhande hari ibyo abagore bakwiriye kwitwararika nk'abagore kandi ibi ngibi akenshi bijyanye n'umuco wacu ariko Imana yashimye ko tuvuga turi abanyarwanda cyangwa abanyarwanda kazi nayo izi impamvu yabyo uburokore bwituma duta umuco igihe ari mwiza umuco wo gutabwa ni umubi ariko umuco mwiza nitubugumane kuko turi mu Rwanda ntago turi muri Amerika haleluya umugore wo mu Rwanda yagira uko agenda nuko yitwara ntacyo wabihindura n'ubihindura bizaba ari amahano tuzajya tukureba tubone wazanye amahano Imana itugirire neza bishobora kuba bitanditse muri bibiliya ariko niba bijyanye n'umuco kandi bikaba ari byiza bikomeze ntacyo bitwaye ariko kandi iyo bya bindi byo hejuru byubatswe nibyo usabwa nk'umugore ubikora bitari mekanike ubikora biryoshye kuko urakunzwe kandi urashyigikiwe burumwe rero nahagarari mu nshingano ze hanyuma kubera ko haruguru mu bugingo mu mwuka twakomezanye kandi twubakanye inshingano zacu tuzazikora turyohewe birimo amavuta atari ugusunika atari uguhatiriza hari nibyo umugabo akora nk'umugabo abishinzwe wenyine Imana yashitugirire neza ibyo byose nibigenda neza ikindi gikorwa kiba mu mubiri ariko gihera hejuru twita amateraniro y'abashakanye byanze bikunze kizagenda neza haleluya amen amateraniro y'abashakanye murayazi amen igikorwa cy'abashakanye umwihariko w'umugore n'umugabo kitagenewe abandi bantu hari hejuru n'umwubaka mu marangamutima kubakeka agahinda ku muntu uryoshye byanze bikunze kizagenda neza hari igihe kitagenda neza kuko byapfiriye hejuru iki ntago tukivugaho kenshi kuko kenshi bitajyanye n'umuco wumva ariho gushira isoni ariko muri babiri uri umugore wawe n'umugabo wawe nimugire umwanya wo kubiganiraho haleluya mu binozi ntago byiganwa ntago bisa nk'ibyo kwa kanaka ntago bisa nk'ibyo muri filime birasa nk'ibyanyu mwembi babiri ni mu biganiro mu binozi kandi bibe mu buryohe abagore haleluya haleluya abagore hari umugore yibwira yuko kuba umunyamwuka ari uguhora avuga ko adashaka umugabo we noti kutamushaka atamukumbura atamwifuza muri ariya materaniro akumva ko kuba umunyamwuka ni ukutifuza kuryamana n'uwo bashakanye ahubwo yabaye umunyamwuka neza wanasabanye n'Imana neza ahubwo urushaho kumukumbura utanse none hatuzaniye amahano kabisa haleluya reka duhe icyubahiro haleluya turi kumwe n'abashakanye iyo ubana n'Imana neza ufitanye n'Imana ubusabane ni kurushaho gukumbura uwo mwashakanye ni kurushaho kumwifuza haleluya ntabwo ari ibinyamwuka kutamukumbura si ibinyamwuka ahubwo birimo ikibazo arimo mama nuko ndavuga ati twamukundaga ariko noneho arabyishe haleluya gira uruhare mu kubaka umuryango uryoshye umugabo wawe cyangwa umugore wawe azatahamo yifuza gutaha urugo rumurutira handi hantu hose heza yabajya cyangwa yaba abarizwa bigiremo uruhare uzabigiramo uruhare ute ariko wembe Imana igakora umurimo wawe muri wowe wowe ubwawe ugahinduka umuntu uryoshye mwibuka ko umuntu uryoshye ara attracting arakurura wo murimo w'ingenzi mu rugo ukeneye gukorwa imbere muri wowe mbere yo kuba hagati yanyu Imana ibahe umugisha amen ndifuza gusoza umubwiriza yaravuze ngo ababiri barutumwe kuko babona ibihembo byiza by'imirimo yabo kandi iyo baguye umwabyutsa mugenzi we ariko uguye ari wenyine utagira umubyutsa ababonye ishyano maze kandi ababiri iyo baryamanye barasusurukirwa ariko uri wenyine yasusurukirwa ati fata urugo rwawe nk'inshingano nziza wahawe n'Imana ntabwo ari umusaraba wo kwihorera wo kwikorera ngo reka ngo uheke kugeza igihe nzagerera mu ijuru oya n'ahantu Imana yaguhereye kunezerwa no kuryoherwa icyatumye haza ububihe wakigiramo uruhare uyu munsi hakaza uburyoshye ushobora kuba waragerageje byose ariko hari Imana ihindura ibintu weze imbuto wiyubatsemo ubumana ntakutagize ariko haracyari ibyiringiro haleluya ibidashoboka mu ngeso no mu bikorwa birashoboka mu buryo bwo mu mwuka amen
uhinduke umuntu uryoshye kandi ugambirire ko umugore wawe cyangwa umugabo wawe nawe yagira ubuzima buryoshye byanze bikunze urugo rwanyu ruzabamo amahoro adashira. Imana ibahe umugisha. Murakoze.